mbabarira guhagarika video yawe nziza irasubiramo mukanya gusa mbere yuko isubiramo nifuza kukubaza ikibazo kuki wakanze kuri iyi video ese nuko wabonye ifoto y'umukobwa mwiza nuko si wabonye umutwe wayo cyangwa titre yayo ukabona yerekeza kugukora imibonano mpuzabitsina cyangwa sivuga iby'ibitsina nta gushidikanya ko ari imwe muri izo mpamvu ariko se kuki abantu benshi nawe urimo bakunda gukanda ahantu babonye havuga iby'ibitsina burya cyo ni icyifuzo tuvukana kitubamo imana yarakituremaye uzi ubwoko bwa video zigezweho kuri internet abantu benshi basigaye bakunda kureba reba iyi ngiyi yo dore iyi ngiyi Dori yingi. Izi video zose ziri kugaruka ku kintu kimwe. Ibitsina cyangwa imibonano mpuzabitsina. Indirimbo se nyumvira iyi ngiyi. Zibura imiyoboro maze wasake imena amazi. Naba papa batanga ribuyo. Omutoka kunda ribuyo. Aba mama bakunda ribuyo. Avuze ngo nabikoze mpaka tondo. Abanyinjiri batashe. Kandi banza nabo nabahawe. None se kuki izi video zose n'izi ndirimbo zigaruka ku mibonano mpuzabitsina cyangwa ibitsina uribuka icyo tumaze kuvugana mu kanya icyo ni icyifuzo warema kiri mu mutima wawe abantu bakora video rero kugira ngo uzirebe bacyuririra uti se bubunguka iki uko ureba video zivuga ku kintu ukunda kikuri mu mutima uzireba umwanya muremure uko uzireba umwanya muremure ukamara igihe kinini uri kuzireba niko bunguka ngo kunguka bakunguka iki se icyo ni ikibazo cyiza izo video uzirebera he nta handi ni kuri social media cyangwa se imbuga nkoranyambaga ziremwe ku buryo zigushishikariza kuzigumaho igihe kirekire uko uzigumaho igihe kirekire ni kubona publicite nyinshi wenda ukagura cyangwa ntugure ariko uko ubona publicite nyinshi ni ko wakoze video akazishyira ku mbuga nkoranyambaga yunguka aho tugeze uri kumva ko yunguka wowe se wunguka iki urishimisha cyangwa se wenda ukiga uti ni byiza mwumbikize reka nze nkwereke icyuhombo uri kuko maze kukubwira mu kanya uko umaraho igihe kirekire igihe time down niko hari ibyo bavuga mu gifaransa ya igihe ntujye wumva bavuga ko igihe ari amafaranga nzi ko ibyo ngibyo ubizi ibyo nta n'umuntu utabizi igihe ni amafaranga uti noneho niba igihe ari amafaranga nkwiriye kureba ibintu bifitiye akamaro bibahese aho nanone kuri social media habaho izindi video zakwigisha gukora ibintu runaka gukora akazi gashobora gutuma ubona amafaranga urugero njye nkora video zivuga gutera imbere mu buzima icyagufasha gutera imbere mu buzima izo zose ni video wareba uti se ahubwo kuki atariza abantu benshi bareba burya gukora no kwiga ibintu umuntu ashobora gukora mu buzima bisaba discipline aho bitandukaniye n'ibitsina ibitsina turabivukana ariko ntabwo gukora tubivukana turabyiga bisaba gushyiraho imihati ugashyiraho ingufu ugakomeza kurwana kugira ngo wige gukora urumva rero kureba video zitavuga ibintu twavukanye twaremanywe biragoye wifata nk'amagambo yanjye gusa reka nkubwire ibyo nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame yigeze kuvuga ati jya ukora cyane nubwo waba wumva bikuvuna kuko ubukene burababaza kurushaho ubukene bihuriye hese n'ibyo twavugaga ndabigusobanurira mu kanya gusa tekereza uri kubona izi nyubako uyu ni umujyi mushyashya bashaka kubakamo imbere muri Kigali leta y'u Rwanda irashaka kuwubaka witwa Kigali Innovation City iryo zina waryumvise aho ngaho niho hazaza umujyi mushyashya mo imbere muri Kigali wundi uzaba urimo amakaminuza ahantu higa abantu b'intiti barangiza bakajya guhanga udushya innovation mu kinyarwanda bisobanura guhanga gashya haba se muri business muri technology nguko uko Kigali y'ahazaza izabimeze uri kubibona izaturwa n'abantu bize abantu bafite ibitekerezo abantu bari gukora ibintu bifatika tugaruke ku bukene bihuriye n'ubukene nta muntu ukora innovation yirirwa yicaye areba video zidafite akamaro nta muntu ukora innovation muntu uvumbura ikintu atamara amasaha ari kukiga wabyumvise impamvu ukwiriye guhindura icyo ureba uko mu gihe ukura uko Kigali izaba ikeneye abantu bakora innovation niko ubuzima buzaruta guhenda buzarushaho guhenda uretse na Kigali kandi n'isi yose ubuzima burushaho guhenda uko uyu munsi ibintu bimeze bizaba birushijeho guta niba rero isi y'ahazaza
ndetse na Kigali hazaza zizabigoye kurutaho inama nakugira ni ukugifata umwanya wawe umara kuri social media ukagabanya kureba ibintu bidafite akamaro kumva ibintu bidafite akamaro ukiga ugakoresha umwanya uri kwiga iga ikintu gishobora kugufasha gutera imbere gishobora kugufasha ejo cyangwa ejo bundi wumva abantu bajya kuri YouTube bakiga ibintu bindi bibafasha mu buzima gerageza kwiga gerageza gushyiraho imihati ibuka isi ya hazaza Kigali ya hazaza izaturwa n'abazi ubwenge izaturwa n'abavumbura udushya ntabwo izaturwa n'abirirwa bicaye ntacyo bakora kuburebye iyi video ukayirangiza ni ibintu bishimishije cyane rwose bitumye winjira mu banyamahirwe bake bazajya batsindira ibihembo buri munsi kugira ngo umubwire ibyo bihembo rero banza ukande subscribe na notification iyo nzogera wabikanze ya igihembo nyamukuru no kugireba video buri gihe uko nyishyizeho ukayireba uri uwa mbere kandi iyo video kuyireba n'ubura nta kintu wishyuzwa na kimwe hari ibindi bihembo se warutegereje ibi ni ibiki abanyarwanda bakora umuganda icyo ni igihembo kureba video y'ubuntu buri munsi uzajya uba uwa mbere uzajya uyibona ahubwo tubonane muri video ikurikiyeho.